Mwenye kwirirwa nshuti bakunzi Bumbavu TV online uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Nsengimana Theonest. Dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Bamwe mu baturage bo mu karere ka Bugesera mu kagari ka Nyamata mu murenge wa Nyamata baravuga ko mu minsi ishize bakubiswe n'abasirikare bambaye imyenda y'ingabo z'u Rwanda maze bakabahondagura kakahava. Bamwe bakaba intere kuri ubu ngubu bakaba bari mu bitaro bya Nyamata. Igisirikare cy'u Rwanda nacyo cyemeje aya makuru kivuga ko ari ukuri. Mu yandi makuru turaza kubabwira nuko umugabo w'imyaka 40 wo mu karere ka Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba arakekwaho kwica umugore we bari bafitanye abana babiri amukubisa gafuni. Umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Nyaruguru Serge Ruzima n'umuyobozi ushinzwe imirimo rusange muri aka karere Division Manager Innocence Ngiyumva batsawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu rubakurikiranyeho ibyaha bitandukanye hanze y'u Rwanda. Kandi turababwira ko perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta tangaje ibwirizwa ritegeka inzego z'ubutegetsi muri Kenya kururutsa ibendera rikagera muri kimwe cya kabiri amabendera yose yo muri iki gihugu ndetse n'ay'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba mu rwego rwo kunamira perezida Pierre Nkurunziza wayoboraga igihugu cy'u Burundi wapfuye ku itariki 8 hari kwa mbere ariko bitangazwa kuwa kabiri ku itariki 9. Amakuru arambuye ni mukanya. Bamwe mu baturage bo mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata mu kagari ka Nyamata baravuga ko abasirikare bo mu ngabo z'u Rwanda baje bakabahondagura maze bakabasigara intere. Bamwe bakaba barwariye mu bitaro bya Nyamata. Igisirikare cy'u Rwanda kikaba cyavuze ko cyamajije guta muri yombi aba bakoze aya mabi. Inkuru irambuye na Mukeshimana Daniel. Igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko abasirikare bacyo babiri bakekwaho guhohotera abaturage mu karere ka Bugesera batawe muri yombi. Bamwe mu baturage bo mu karere ka Bugesera mu kagari ka Nyamata mu murenge wa Nyamata bavuga ko mu minsi ishize bakubiswe n'abasirikare bafatanyije n'inkeragutabara ishami ry'ingabo z'u Rwanda. Bamwe mu batuye muri ako gace babwiye televiziyo yigenga TV1 ko mu ijoro ryo ku cyumweru abasirikare bambaye imyenda ya gisirikare bafatanyije n'inkeragutabara babakubise ndetse abasirikare ngo bakaba bari barenze umwe. Igisirikare cy'u Rwanda kibinyujije ku rubuga rwacyo cyavuze ko cyataye muri yombi aba basirikare bashinjwa ubugizi bwa nabi muri aka karere ka Bugesera. Umugabo w'imyaka 40 mu karere ka Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba arakekwaho kwica umugore we bari bafitanye abana babiri akoresheje agafuni. Inkuru irambuye. Umugabo w'imyaka 40 mu karere ka Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba arakekwaho kwica umugore we bari bafitanye abana babiri amukubise ifuni. Ibi byabereye mu murenge wa Nyange akagari kavuga Nyana kuri uyu wa kane tariki ya 10 Kamena 2022. Uyu mugabo yitwa Hakuzimana Medard Bahimbaga Gisurere naho umugore we yitwa Nyirasangwa Jeannette. Bari bafitanye abana babiri. Umwe mu baturanyi b'uyu muryango utarashatse ko amazina ye atangazwa yavuze ko uyu mugore yari amaze gusonga ubugari maze umugabo we akaba aribwo yahise amwica. Abaturanyi bandi bavuga ko uyu mugore kuri uyu wa gatatu yari yagiye ku isoko maze yirirwayo ntiyataha arara ahantu hatazwi. Bukeye bwaho kuwa kane nibwo uyu mugore yatashye asanga umugabo yazindutse ajya gupagasa. Umugore yahise ajya guhaha araza arateka. Bigeze nimugoroba nibwo uyu mugabo Bahimba Gisurere yatashye ageze mu rugo asanga umugore we ari gusonga ubugari ahita amukubita ifuni mu mutwe aramwica. Mashaka Valens uturanye n'uyu muryango avuga ko uyu mugore w'uyu mugabo bombi bari basanzwe batari shyashya kuko umugore yari umusambanyi umugabo wari umusinzi. Mukasano Godanse umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyange aganira n'ikinyamakuru Ukwezi dukesha inkuru yavuze ko uyu muryango wari usanzwe wawuziho amakimbirane ashingiye ku mitungo. Nyakwigendera Nyirasangwa Jeannette asize umwana w'imyaka 6 n'undi w'imyaka 2. Umurambo we wajyanywe mu bitaro bya Muhororo
gukorerwa isuzuma. Mu yandi makuru twabateguriye nuko umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Nyaruguru Serge Bizimana umuyobozi ushinzwe imirimo rusange mu karere ka Nyaruguru Division Manager Innocence Ngiyumva batawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bakaba bakurikiranyeho ibyaha birimo gutanga amasoko ya leta mu buryo bunyuranyije n'amategeko kwakira ruswa gukoresha inyandiko mpimbano no gushaka gukoresha ububasha uhabwa n'itegeko mu nyungu zawe bwite ndetse n'icyaha cyo gukoresha umutungo wa leta nabi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Nyaruguru Serge Ruzima n'umuyobozi ushinzwe imirimo rusange muri aka karere Division Manager Innocence Ngiyumva batawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rubakurikiranyeho ibyaha bitandukanye birimo gutanga amasoko mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko, kwakira ruswa, gukoresha inyandiko mpimbano, gukoresha ububasha uhabwa n'itegeko mu nyungu bwite no kunyereza umutungo wa leta. Abakekwa ubu bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kibeho mu karere ka Nyaruguru mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. RIB yakomeje ivuga ko ikomeje kwibutsa abantu bose ko umutungo wa leta ari ntavogerwa kandi itazihanganira umuntu wese uzawukoresha nabi. Mu yandi makuru kandi harebana n'icyorezo cya COVID-19 nuko abanyamadini bandikiye urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB barusaba guca inkoni nzamba maze rukabemerera, dore ko bamwe mu banyamadini baganiriye n'ikinyamakuru Mubavu bavuga ko inzara ibishe bamereye nabi, ndetse n'abandi basengera muri aya madini baravuga ko baramutse bafunguriwe bakubahiriza amabwiriza ya COVID-19. Muri Rambo bamwe mu baturage basanzwe n'ubundi baganiza insengero twaganiriye nabo maze baduha bimwe mu bitekerezo, ariko bashimangira ko nabo bakumbuye kwinjira muri izi nsengero ngo bongere baterane nk'uko byari bisanzwe nka mbere, kandi bakavuga ko biteguye kubahiriza amabwiriza ayo ariyo yose azashyirwaho na guverinoma mu gihe bazaba babakomoreye kongera guterana. None hari ikibazo turimo twibaza, twagiye tubaza n'abantu benshi bagiye batandukanye bakiduha ibitekerezo. Hashize iminsi isi yose nko guhera mu kwezi kwa gatatu twebwe hano mu Rwanda niho byatangiye. Ibikorwa byinshi barabifunga birimo n'insengero byose barabifunga, tuguma mu rugo twambara udupfukamunwa, kujya hanze bikaba ngombwa ko uba ufite ikibari. None ubu ngubu bimwe bashyizemo inyoroshyo, ngira ngo nawe urusengero rwawe ukeneye ko bashyiramo inyoroshyo nyine. Umuntu ababyifuza bitewe n'uko ni byiza umuntu aba yarabonaga mu gusenga akagenda agasirimba mbega akumva ni bwo buzima. Iyo atekereje ku ruhande rumwe ababona bashyiramo inyoroshyo, ariko nanone waba ureba ku rundi ruhande bitewe n'ibyo batubuza akavuga ati ibyo ari byo byose ntabwo bagakwiye gufungura, ntabwo nakirebaho cyangwa se ngo ni uko bafunze, ntabwo nakirebaho njyenyine, ngomba kureba muri rusange. Nyine bavuga yuko ahantu henshi hahuriye abantu benshi ari ikibazo, kandi koko nanjye nareba nimba koko kiriya kinyagwa ngo ni covide ariho kituruka, nanone nkavuga ati ibyo aribyo byose by'abakora nibyo. Tugomba gutegereza nyine ingamba za nyazo, mu gihe babona ko bikwiriye bakarufungura tugasubira gusenga muri ubwo buryo. Hanyuma akabazo k'amatsiko baramutse bagiye gufungura akahitishamo hagati y'urusengero n'utubari wahitamo iki? Egumana cyo tubari se tubari wapi nge nahitamo urusengero. Wahitamo urusengero cyane rwose, urakoze cyane. Tukomeje kuganira n'abantu batandukanye nk'uko mubibona kuri kamera yo mu Mavu TV online. Turi kumwe n'umusore wambaye rinete abantu asa nk'uwakandaga amazi ariko mbere hano uretse ko wenda ubu bashyizemo imiyaga bakagabanya. Yego oya nicye hari kera cyane maze kinini narahindutse narakijijwe ntabwo gisoma ntukirebaho. Oya abona yange kukubaza ni urasaba iki kugira ngo bafungure utubari? None ubu ngubu wagira ngo hari urasaba urusengero ngo abari rwo bafungura? Yego bafungura iki cyane aho kugira ngo wenda babe bafungura akabari, numva urusengero rwo cyane cyane rwaduhuza wenda tukaba twasenga cyangwa tubashe kuba twakwakira agakiza. Hanyuma se ni izihe ngaruka zirimo gufungura urusengero, ni izihe ngaruka zirimo gufungura utubari? Ubu ngubu bibaye ngombwa ko babikora, ntihari ibyago byinshi byatuma icyorezo gikwirakwira?
hagati yo gufungura urusengero no gufungura utubari. Ne hari ibyago byinshi byo kwandura coronavirus. Ahantu hari ibyago byinshi rero kwandura coronavirus. Njyewe uko mbibona mu buryo bumwe, ndumva hose ntago nakwireba wenda mvuge ku rusengero gusa, ariko ahantu hose aho wakwandurira kimwe n'ahantu kuko hose hahuriramo abantu benshi, yaba mu kabari, yaba no mu rusengero, ariko cyane cyane urusengero rwo bafunguye insengero zo ndumva ho nta kibazo gatoya. Nta byago byinshi bihari? Nta byago byinshi bashyizeho, ariko bashyizeho na ziriya kandagira ukarabe. Tubwire nk'uko urubanza ubaye uri mu bantu batanga igitekerezo cyo kugira ngo bafungure insengero ariko bashyireho n'amabwiriza, bavuge bati bigende gutya, tubwire babigenza gute? Byibura mu nsengero bashyiraho amabwiriza wenda y'uburyo abantu bagomba kwitabira insengero, nkuko wenda hamwe na hamwe mu kazi kamwe na kamwe kagiye bafungura ahantu hahurira abantu benshi bagenda basiga intambwe ya metero, no mu nsengero wenda bigiye bigenda gutyo hakajya hinjiramo abantu runaka, umubare w'abantu runaka, byadufasha cyane wenda bakajya basigamo intambwe ya metero, ariko bakubahiriza amabwiriza bakabanza bagakaraba mbere yuko binjira mu rusengero. Ndumva nta kintu kinini baba bangije aho ngaho mu rusengero cyane mu kabari. Mvuye mu rusengero cyane. Usibye ko nari maze n'igihe kinini nasenga buriya. Kumva barafunze isengero buriya ni ikintu cyampungabanyije cyane. Ariko nacyo buriya hari impamvu no kuturinda, kuko coronavirus cyaje ari icyorezo gitunguranye cyane kandi cyagiye gihitana abantu benshi, urwego rwo kuturinda umutekano wacu. Murakoze cyane, turabashimira. Murakoze cyane namwe. Bamwe mu bapasiteri baratabaza leta bayisaba ko yadohora maze ikabafungurira insengero, ikabashyiraho n'amabwiriza bakubahiriza kugira ngo babashe nabo kuba intangarugero mu gukumira iki cyorezo coronavirus, dore ko insengero ari zimwe mu zisigaye zitarakomorerwa ngo nazo zibe zafungurirwa. Nkuko twaganiye na Revera Pasiteri uciye imihigo Xavier, avuga ko batabaza kubera ko inzara yo mu mwuka igiye kubica. Nitugaruka ku cy'amadini, banyamadini turapfuye, turashize bafunguriye abamotari, kandi ndatekereza ko abamotari atari bo bafite ubwirinzi kurusha abanyamadini. Oya, abanyamadini mbere na mbere twarigishijwe icyo ni kimwe, dufite abana bateguwe bashobora gufasha abantu. Ahubwo urakoze, numvaga njyewe ubwanjye numvaga ndibuze kwandika ntabaza, iri jwi ni iryo gutabaza. Turatabaza Minisiteri y'Ubuzima, turatabaza Minister Professeur Ishyaka ubishinzwe, kandi turanamushimira uyu mugabo aho yinjiriye muri iyi Minisiteri. Uko bimeze amadini ntabwo biri nk'uko byari biri, Imana imuhe umugisha. Rero turamutabaje, nibatabara abanyamadini turapfuye turashize. Dusobanure, ni ikibazo cy'inzara ni iki? Mbere na mbere twe mu banyamadini inzara ikomeye ni iy'umwuka, ariko nitunagaruka nabwo ntiwirengagize ko hari abantu batunzwe n'umurimo w'Imana. Icya kabiri, hari abantu nabo nanone barimo bataka bavuga ati koko leta ko yakomoreye abamotari igakomorera abacuruzi, kuki itabireba ngo wenda itubwire ishyireho kondisiyo dushobora kugenderaho, ariko n'isengero nazo badukomorere tubone aho tujya duterana, uko tujya duhura n'Imana yacu. Mu kiganiro Umubavu TV wagiranye na Pastor Fanny nawe yunga mu rya pasiteri, maze akavuga ko hari ibikorwa byinshi bakoraga kandi byunganiraga leta. Ibyo bikorwa ngo birimo nko gutanga imfashanyo ku batishoboye ndetse no kubishyurira ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé, bagasaba ko kandi babafungurira kuko ngo hari insengero zimwe na zimwe zabaga zarakodeshaga kuri ubu ngubu zafunze kandi bakaba bakishyura ubukode. Rero twese duhurije hamwe tuzamuye ibiganza twasenze dufite umwigisha w'ijambo, dufite na za ndirimbo,
utangira kumva umeze nk'umuntu uri kugenda ubohoka muri wowe zangwe zare zuguhambiriye zigende rero n'ubwo ngo nubwo dusengera mu nzu dusengera hamwe n'amafamiye yacu tubasha gufasha amafamiye yacu ariko hanze hari abadafite bwa bushobozi bwo gusenga rero muri iki gihe hari n'ababivuyemo babashije bumva ko niba badafunguye isengero nta gusenga akumva yuko agomba kwikorera ibyo ashaka rero kandi torero tubasha hari ibintu byinshi twagiye dukora bifite n'igihugu akamaro nk'ubundahera nko kuri ubu ngo tujye kwinjira mu gihe cya mitiweri itorero rijya ryishyura abantu za mitiweri kandi yo twishyuye mitiweri ni kuvuga ngo tuba dukoze ku buryo twunganirana kandi ntabwo twunganirana kubera ko twebwe tuba hari izindi nyungu tubifitemo ahubwo tubikora kuko ari wa muhamagaro kandi uyu mupasiteri nawe uyoboye itorero ntago abikora kubera inyungu abikora kuko ari umuhamagaro Imana yamuhamagaye nk'umurewi nk'umutambyi niwo murimo agomba gukora uwo murimo rero iyo udakorwa neza hari kiba kiriho kibura kandi we kirengagijwe mu by'ukuri hanze koko hari ibikorwa biragenda bikora bidohorwa ariko n'insengero naryo haba yarakanuka dohotsemo nabyo byaba byiza kandi imirimo igakorwa kuko ubu ngubu niba abantu nk'ubu ngubu hari nk'abantu bakodesha amasare nk'abapastori bafite insengero zikodesha amasare tutirengagije tuvuye mu bihe hariho havuga ngo mugire inyubako nziza mushiremo za sound proof mukore ibisenge bakagutegeka ibintu byose ukora kandi koko izo nsengero zagerageje kubikora zimwe zifite n'amadeni zarabikoze kugira ngo abantu bicara ahantu uyu munsi guteganya kuvuga ngo urusengero rurafunze ntago bashyizeho igihe ruzafungurirwa kandi icyo gihe udashyize igihe cyo gufungurirwa usabwa gusanga urusengero yishyura nka miliyoni 1 aricaye ntakora ntagira gute ukwezi kwa mbere arishyuye ukwa kabiri arishyuye kwa gatatu arishyuye kandi ntago ari buhatange icyo nacyo numva kandi niba yishyura uwo muntu nawe arasora ariko iyo nawe itorero inshingano ya wa mushumba yo komora ibikomere no gufasha abantu ntago ariho abikora nk'uko abihamagarwa arasohora ariko we ntago ariho abikora twaguraga amazi ayo mazi abantu cyangwa se abazamu nabo barishyurwa ariko barishyurwa kandi itorero ntago rero rikora iyo umukozi w'imana adakora icyo yahamagariwe nawe asa nk'umuntu uri muri gereza asa nk'aho atisanzuye ntago aba yumva yishimye kuko umurimo ni uwo gufasha abantu njye rero numva ko naho hari ikibazo turiho turasenga kugira ngo Imana yo mu ijuru ikore ku bayobozi nabo barebe ko hari icyo natwe badufasha tukatwagiraho ariko n'ubundi bitatubujije ko tubasha gusenga ihuriro ry'amadini n'amatorero mu Rwanda RIC ryanikiye urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rwa RGB ryerekana zimwe mu ngamba ryiteguye kubahiriza hirindwa icyorezo cya coronavirus mu gihe leta yaba ibakomoreye nabo bagakomeza kwirinda iki cyorezo banasenga hari amakuru avuga ko ku itariki ya 28 Gicurasi uyu mwaka iri huriro ryandikiye minisitiri w'intebe risaba ko amateraniro yo gusenga n'ibindi bikorwa by'imiryango ishingiye ku myemerere byakoroherezwa kugira ngo nabyo bitangire gukora ku itariki ya 5 Kamena uyu mwaka habaye inama yahuje abahagarariye guverinoma n'ubuyobozi bwa RIC yari iyobowe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastase iyi nama yari igamije kungurana ibitekerezo ku byifuzo bya RIC bijyanye n'ibikorwa byo gusenga muri iki gihe cya coronavirus RIC yasabye gutegura no kwerekana ingamba zigaragaza uko biteguye kwirinda coronavirus mu nsengero kiriziya n'imisigiti kugira ngo zisuzumwe n'inzego za leta maze bakomorerwe RIC kandi yasabwe gushishikariza kwigisha no gukurikirana no kubayobora amadini n'amatorero bubahiriza amabwiriza ya leta yo kwirinda kandi abanyuranyije nayo bagahafatirwa ibihano n'ubuyobozi bwabo badategereje inzego za leta ngo abe arizo ziza kwinjira muri iki kibazo mu yandi makuru tubafitiye nuko kandi minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Anastase yatangaje ko umurenge wa Nkombo kuri ubu ngubu uri mu kato
numurenge kandi wo mu karere ka Rusizi nawo washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu rwego rwo kurinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus dore ko aka karere ndetse n'akangire ka Rubavu ari tumwe mu turere kuri ubu ngubu turi mu kato. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastase yatangaje ko umurenge wa Nkombo mu karere ka Rusizi nawo washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo mu rwego rwo kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 muri ako gace. Abatuye mu murenge wa Nkombo bazwiho gushakira imibereho mu bikorwa by'uburobyi mu kiyaga cya Kivu bakanahahirana n'ibice bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ibindi bice by'u Rwanda. Kwa kane tariki ya kane Kamena nibwo Minisiteri kandi yatangaje ko aka gace k'umujyi wa Kamembe ni ukuvuga imirenge ya Kamembe, Nyakarenzo, Mururu n'igice cya Gihundwe yashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo. Kuri uyu bukungu kandi turababwira ko ikigega mpuzamahanga IMF cyemereye inkunga y'u Rwanda yiyongera ku yindi cyari cyaramaze guha u Rwanda. IMF ikigega mpuzamahanga cy'imari cyongeye u Rwanda indi nkunga ingana na miliyoni 111 n'ibice 6 z'amadolari ya Amerika yo kwifashisha mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 no kuzahura ubukungu bwashegeshwe n'icyo cyorezo. Iyi nkunga ije ikurikira izindi u Rwanda rwagiye ruhabwa by'umwihariko iyi kabi ya kabiri iki kigega giheruka gutanga muri mata 2020 ingana na miliyoni 196.6 ingana na miliyoni 194.4 z'amadolari ya Amerika. Iyi nkunga yemerejwe mu nama y'ubutegetsi y'ikigega mpuzamahanga cy'imari iri mu rwego rw'inguzanyo itangwa ku buryo bwihuse ikishyurwa mu gihe kirekire. Kimwe n'ubw'ibindi bihugu yewe binafatwa nk'ibikomeye ku isi, ubukungu bw'u Rwanda bwahuye n'ihungabana rikomeye kubera icyorezo cya COVID-19, aho imisoro y'imbere mu gihugu yagabanutse cyane ndetse n'igabanuka rikomeye ku byoherezwa mu mahanga, byose byatewe n'ingamba zikomeye leta yashyizeho mu kwirinda ikwirakwiza ry'icyorezo. Ikigega IMF kivuga ko iyi nkunga izafasha gukemura ibibazo by'inguzanyo zihutirwa harimo ubuzima, kurengera imibereho no gutera inkunga inzego zibasiwe cyane ndetse no gufasha imiryango itishoboye. Makuru yo hanze kandi tubafitiye nuko urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga mu gihugu cy'u Burundi rwamaje kwemeza ko rutagomba gutegereza ngo habeho igihe cyo gutegereza kurahiza Evariste Ndayishimiye watowe n'abaturage kuyobora iki gihugu, ngo ahubwo agomba guhita arahizwa maze agafata inshingano zo kuyobora iki gihugu. Ibi bije nyuma kandi yuko muri iki gihugu ubu Pierre Nkurunziza yamajije kwitaba Imana cyangwa se kuryamira ukuboko kw'abagabo. Kuri ubu ngubu rero bikaba byari bimaze iminsi hari kwibazwa ikiri buze gukurikiraho nyuma y'uko uyu mukuru w'igihugu aryamye ukuboko kw'abagabo, dore ko bamwe mu bategetsi muri iki gihugu bari batangiye kugaragaza ko hari bo bagiye kuyobora igihe kingana n'amezi abiri. Tunyarukiye hanze y'imbibi z'u Rwanda, reka tubabwire ko urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga mu gihugu cy'u Burundi rwamaze kwemeza ko nta perezida w'inzibacyuho ugomba kujyaho mu gihe perezida watowe ahari General Evariste Ndayishimiye. Uru rukiko rukaba ruvuga ko perezida Ndayishimiye watsindiye kuyobora igihugu cy'u Burundi agomba kurahira vuba bishoboka kugira ngo atangire inshingano ze. Nk'uko ambasaderi wari umujyanama wa perezida Nkurunziza, ambasaderi Willy Nyamitwe, yabitangaje ku rubuga rwe rwa Twitter ngo iki gisubizo urukiko rwagishubije guverinoma yari yabandikiye ibabaza uko bigomba kugenda. Urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga mu gihugu cy'u Burundi rwagize ruti nta buyobozi bw'inzibacyuho bukenewe kuko hari umukuru w'igihugu watowe, ahubwo akwiriye kurahira vuba. Kuri uyu wa kane tariki ya 11 Kamena nibwo mu Burundi hateranye inama y'abaminisitiri idasanzwe yari iyobowe na Vice Perezida wa mbere w'iki gihugu Bwana Gaston Sindimwo. Yafatiwemo imyanzuro itandukanye irimo uwo kwandikira urukiko rushinzwe kurengera itegeko nshinga rusabwa gushyira mu bikorwa itegeko rigenga usimbura umukuru w'igihugu igihe atabarutse atarangije imirimo ye. Twabibutsa ko perezida w'u Burundi Petero Nkurunziza
yapfuye azize umutima kuwa munani gusa bigatangazwa na guverinoma ku itariki 9. Ibi bikaba byaraje nyuma yaho ku itariki ya 6 yari yagaragaye kuri stade Urukundo iri imbere y'urugo rwe ahitwa Ibuye mu ntara ya Ngozi, ahakinwaga imikino ya nyuma y'igikombe kitiriwe perezida muri volleyball. Ikindi twababwira nuko Petero Nkurunziza nyuma y'urupfu rwe, umugore we nawe yari ari mu gihugu cya Kenya aho yaragiye kwivuriza icyorezo cya COVID-19, akaba yarahise agaruka mu gihugu cy'u Burundi. Dukomeje kandi n'amakuru yo mu karere, nuko tubabwira ko perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta yamaze gutanga itegeko rirebana n'imiryango ikorera muri iki gihugu ko bose bagomba kumanura ibendera bakarigeza mu cya kabiri, yaba iryo mu gihugu cya Kenya ndetse n'iry'umuryango wa East Africa. Ibi bikaba bigomba gukorwa mu rwego rwo kugira ngo bunamire perezida Pierre Nkurunziza wamajije kuryamira ukuboko kw'abagabo mu rwego rwo kumuha icyubahiro akwiriye. Turabashimiye cyane mwe mwese mwabanye natwe muri aya makuru. Reka mwe tutatangiranye tubabwire zimwe mu ngingo z'ingenzi twibanzeho. Twababwiye ko kandi bamwe mu baturage bo mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata mu kagari ka Nyamata bavuga ko mu minsi ishize bakubiswe n'abasirikare bafatanyije n'inkeragutabara maze bamwe muri bo bakabahindura intere. Kuri ubu ngubu igisirikare cy'u Rwanda ariko cyamaje kwemeza ko aya makuru ariyo. Twababwiye ko kandi umugabo w'imyaka 40 wo mu karere ka Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba akekwaho kwica umugore we bari bafitanye abana babiri amukubise agafuni. Hanze y'u Rwanda twababwiye ko kandi perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta yatanze ibwirizwa ritegeka inzego z'ubutegetsi muri iki gihugu cya Kenya ururutse ibendera rikagera muri kimwe cya kabiri amabendera ndetse ibendera ry'iki gihugu ndetse n'ibendera ry'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba mu rwego rwo kunamira perezida Pierre Nkurunziza wapfuye ku itariki 8 kuri uyu wa mbere, ariko bigatangazwa n'ubutegetsi bw'u Burundi ku itariki ya 9. Shimire cyane mwe mwese mwabanye natwe muri aya makuru. Reka tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane no kunogerwa na gahunda. Umubavu TV ubategurira n'ibiganiro bimeze neza uba wabateguriye. Mukomeze mukore subscribe, musangize ibi biganiro ahantu hatandukanye kugira ngo tubashe gukomeza gukora natwe tuzi neza ko dufite abo dukorera. Mugira ibihe byiza cyane, turabakunda. Turabashimiye cyane mwe mwese mwabanye natwe muri aya makuru, kandi reka tubashimire kuko mukomeje kubana natwe no mu biganiro bitandukanye yaba ibica ku Umubavu TV online ndetse n'abasura urubuga rwacu umubavu.com. mukomeze rero mukoreshe ya ku makuru tubagezaho ndetse muduhe n'ibitekerezo by'uburyo mubona ko twajya tubagezaho amakuru, natwe turahari kugira ngo tubashe kubyubahiriza. Mugire ibihe byiza cyane rero, turabakunda. Ibihe byanyu birangwemo n'amahirwe menshi cyane. Bye bye.